Muravuga ngo ubukwe ngo Mimi, bwa The Ben ngo ngiye bwaratwitse. kukubaza ikibazo. Ndakigusubiza ariko. Ah, umuntu bita Pamela na The Ben, buriya bakoze ubukwe bagiye kubana cyangwa barabanaga, ahubwo bari bagiye kwereka abantu ko babanye? Bari bagiye kwereka abantu ko babanye, kubera ko no mu gusabwa kwa Pamela nabonye afashe ku nda nk'utwite. Muzamfashe, abantu muzi kubara iby'abagore bafite amada, nabyarira icyenda hawuzumilahi. Aho zubira bira shetani ya jibu mu izina rya Yesu. Bari batuwe babana, kwari uguca agahigo ko gukora ubukwe gusa. Ariko se buriya bundi buriya boro ni ubukwe cyangwa ni Njye nabonye ari video ahubwo z'indirimbo. Oya, abantu mwiharaje ibintu nimba mukundana n'abantu. Buriya Bruce Melody azi ubwenge ku ruhande rumwe, nanone namugarukiraho. Ni uko ari mugenzi wawe muhuje umuco. Buriya naramuka agiye gukora ubukwe, azareke kubwita ubukwe, azabyita ikindi kintu. Uko muhuje umuco. Nkuko bari aba The Ben. Ariko se noneho reka umuntu nkubaze. wakoze.